We must fight for our rights. We are peace builders for tomorrow. I think we have to use peace instead of using violence. La violence, les propres animaux. The Rwandan people have tested the bitterness of not having peace. Ubusharire bwo kubura amahoro bwaruriye abanyarwanda igihe kirekire ndetse no mu bihe umuryango mpuzamahanga wabagushishikariza amahanga gushyira hamwe aharanira amahoro nyuma y'intambara zorekaga imbaga. No mu gihe hashyirwagaho umunsi mpuzamahanga w'amahoro, u Rwanda rwo rwarangwaga n'amacakubiri yaje kururembya akanarworeka ubwo habaga Jenoside yakorewe Abatutsi. Uzareme muri sosiyete muri rusange usanga aba la masse igenda dans la foule ku buryo baba bategereje ubatekerereza akababwira icyo gukora kurenza ubwo we yakwicara muri ngenga ya mbere y'ubumwe akavuga ngo jyewe ngiye gukora iki. Twe tukanavuga ko mu by'ukuri buriya na Jenoside ari Jenoside yashobotse kubera icyo kintu. That means there's no good in investing in violence, because when you use violence in when you use violence to get peace or violence to get some properties from someone, you lose a lot. You lose people, you lose property, you lose even time, because that time you're wasting it, you're not gaining it. Uko uyu Bizimana na Monica babyibazagaho cyane, umwe nk'umunyamwuga witangiye gufasha abantu kubana neza, undi nk'umunyeshuri umwe mu bafashe ya mbere biyemeza guharanira amahoro n'uburenganzira bw'abantu bwo shingiro ry'amahoro nyayo, ni nako Kwizera n'abandi bahurira mu matsinda y'ibiganiro ndetse n'amashyirahamwe hirya no hino babihagurukiye. Hanje nditanga aho byo kwa ko ndi umunyeshuri yo nahawe ibikoresho by'ishuri numva ko uburenganzira bwanjye bwubahirijwe. Nagaburirwa nkumva ko uburenganzira bwanjye bwubahirijwe. No mu rugo batantoteza kuko akenshi bikunze kugaragara mu ngo ko n'ababyeyi bajya batoteza abana babo, numva ko uburenganzira bwanjye bwubahirijwe. Uburenganzira butubahirizwa ni ubw'abana barererwa mu miryango itari iyabo, byaturutse ku ngaruka za Jenoside cyangwa izindi mpamvu zatumye uwo mwana aba muri uwo muryango. Ntabwo uburenganzira bwabo kubahirizwa kuko umwana ntabwo yisanzura nk'umunyamuryango, ntamenyeshwa ibikorerwa muri famiye, rimwe na rimwe abona ibintu bimwituyeho nk'aho ari ijuru rimugwire, ntagishwa inama we ategereza ikivuye ibukuru. Iyo usuzugura, iyo umuntu utamufata nk'umuntu ukamufata nk'inyamaswa ukoresha violence. Ariko nanone iyo umuntu atafite education ngo mu mutwe we bwa bunyamaswa bube buto kurusha ubumuntu, icyo gihe akomeza kugira izo tandatu. Niyo mpamvu muri za société primitive violence yemewe kurusha muri sosiyete navuga elite. Umuntu ufite umuryango baramwubaha, bakamwubahira umuryango wiwe, kuko hari no kumenyana kuba kwabayeho cyangwa se no kubana hagati y'abantu, cyane cyane nk'uko mu nzego zikora ku giti cyabo. Ugasanga wenda nk'abantu bafite imiryango, ugasanga wenda nka so yarakubaniye, ariko nkawe nk'igihe so adahari cyangwa se undi muvandimwe wawe, biba bigoye kwibona mu ruhando rw'abandi bantu bafite imbaraga cyangwa se bafite amaboko. Nubwo amahoro yabaye ngo igihe kirekire bikagira ingaruka nk'iza aba basore n'inkumi kimwe n'abandi bahuye nazo, ntibyababujije kwegerana n'urungano bagashaka icyatuma yo dufite ubu atazahungabana. Ni nabyo byakomeje kuraza ishinga Godeliva Mukasarasi ubwo yashingaga umuryango Sevota agaha benshi uruvugiro.
yuri mu cyaro byanga binoga n'ubu niho ntuye urobrije yo kwishamika kubo muturanye baba ari abakugiriye nabi baba ari abakugirira neza yaba ari iki ugomba kugerageza kubana nabo kubera iki tuvuge nk'umuntu wasigaye ari incike azarwara ntabwo azavuga ngo arajya gutabaza organisation nka sevota cyangwa nka viga cyangwa indi ngo ize imujyane kwa muganga cyangwa imufashe azaburara igihe agiye kuburara kuki se wa wundi baturanye atagomba kubona ahikize ngo abe yamugaburira azabura amazi azabubrije yo gushaka umwana wo kuri urwo baturanye ngo ajye kumuzanira amazi. The unity that you see with people, it's just, it's not easy. There's so much division where I come from that you don't expect to see such a tightly knit community where it seems like, at least at this point, and from what I've witnessed, just when you walk down the street, just people are so content and ready and willing to help whoever comes by them. They don't know them. There's no reason they could easily just say, go away, and they don't. They're just open, they're welcoming. And that's something that I think if it can't be taught, it should, someone should find a way to teach that because it's just amazing. Ibidukomeretsa akenshi nyine turaza tukabyibikaho. Iyo ubonye rero aho ubisohorera uraruhuka, icyo ni icya mbere. Ariko nanone bituma abantu baturanye baganira bamenyana, kandi iyo abantu bamenyanye burya baba n'intambwe yo kugira ngo bagire indi ntambwe batera, haba mu kwiyunga cyangwa se mu gukorera hamwe. Uko gukorera hamwe Laurence abahamagarira, ni nako imiryango myinshi ishyize imbere nka Never Again Rwanda ibinyuza muri gahunda nyinshi, ari izibanda ku rubyiruko cyangwa izihuriramo izindi ngeri nyinshi z'Abanyarwanda, ari abayobozi ari n'abayoborwa. Never Again Rwanda ishyira imbere cyane igitekerezo. Iki gitekerezo kikavuga ngo igihugu kigira uburyo cyangwa se inzira zo gukemura amakimbirane ku buryo butari amagambo gusa, bikagira aho bigera, nuko byanze bikunze abanyagihugu b'icyo gihugu icyo ari cyo cyose niko bigenda, abanyagihugu baba bafite uburenganzira bagombwa ariko bakagira n'inshingano bagomba. Ariko guhindura imyumvire, gusobanukirwa neza inshingano za buri muntu, yaba ari umuturage yaba umuyobozi, kongera commitment, kumva dufite ishyaka ryo gukorera igihugu cyacu kuko u Rwanda ni urwacu n'urw'Abanyarwanda, kandi twebwe turiho uyu munsi muri generation iriho uyu munsi dufite inshingano yo kugira values, indangagaciro zo kumva ngo njyewe ndiho, kubaho kwanjye bibangamiye iki kubaho kwawe, kuki nakwifuriza kutabaho, kandi kubaho kwawe ntucure umwuka. Zo ntibura izo ndangagaciro ziri positive zo gukangura abantu kubana, tuzubakireho rero nk'abayobozi turiho uyu munsi. Ikintu cy'impikizere cyane cyane urabona aya matorero, itorero dufite nidutangamo indangagaciro akajya nk'abantu bakuze, abantu basobanutse, atari ibintu bavuga gusa basomye mu bitabo, utanga ingero nk'ubu nkakubwira nti nyabusa nubeshya icyo gipfunu uzarugumana, gira ishema ryo kuvugisha ukuri, indangagaciro yo kumva ko umuntu muri kumwe ari we ushyira imbere, witekerezanye mukabanza kugira abo muri kumwe mukikije abo bwikikije abari ukiri imbere. Itorero ni ryiza, niyo mizero yacu. Uko kwanga umugayo, koroherana n'izindi ndangagaciro bihuye cyane n'imyemerere ndetse na gahunda umuryango Never Again Rwanda umaze igihe ushyira imbere. Igikorwa cyo guhugura abanyeshuri mu mashuri amwe n'amwe mu karere ka Huye mu buryo bwo gukemura amakimbirane binyuze mu mahoro kizafasha mu kuvura uyu muryango w'Abanyarwanda bihereye ku bato. Rero rugatekezwa bati ndi umegeta, ko numva ko nyine ngomba guhuza abandi, njye ubwanjye ndihuza na bagenzi banjye mbere na mbere, ukabitekerezaho nyine, njye mbitekerezaho kenshi ariko ntababeshye nyine biragora cyane nyine. Umuntu naramwegereye ndamubaza
wenda akambwira ati nta kibazo nyine akarenzaho nta kibazo nta kibazo n'ubise mu buzima sibibaho abantu ntago bajye bahuza nta kibazo nta kibazo yakubwanje nkumva nyine niba nta kibazo afite nange nta icyo ngomba kugira wenda ahantu nyine ndacyahibaza muri iminsi ishize nake mu kibazo cyari hagati y'abagenzi banjye nari mvuye gukina nsanga abahungu babiri bafatanye bagiye kurwana bari batangiye kurwana ndababaza ese byagenze bite mwapfuye iki umwe aravuga ati jye nahanaguye inkweto zanjye ndi bujyane muri classe muri etude ubundi uyu nguyu araza arazambara ajya kuzikinisha basket ati rero nago ibi ngibi nago nabyemera yaziciye yazanduje tugomba ndagukubita ndaje kuba ikibazo ariko twaraganiriye tugerageza gushira hamwe wa undi yemera ko nibaramuka bamubabariye ari budodeshe za nkweto aho zacitse akanazihanagura agerageza kumusaba imbabazi nyine bivuye ku mutima nawe abonye ko mu by'ukuri mugenzi we yemeye icyaha ikibazo kirakemuka. We've tested absence of peace. We've observed our relatives, our kinsmen dying just because of absence of peace, just because of conflicts, just because of leaders who incited citizens to turn against their neighbors, to turn against their own wives or their own kids. So given that history at the back of our minds, we the young people who had at least had the opportunity to have a country, to have hopes that we can now live to our full potential, to have hopes that we can leave a legacy whereby our kids and great, great, great kids will enjoy the opportunity of having a country. Gukumira amakimbirane ari nabwo buryo bwo kwimakaza amahoro mu muryango nyarwanda binajyana no kwita ku mibanire ndetse n'imiyoborere byose bijyanye n'uruhare umuturage bigiramo. Ibi kandi niko bisaba ubufatanye n'inzego za leta, imiryango yigenga, abihaye Imana n'abandi. Iyo umuturage yagize uruhare iterambere, muzi icyo bita iterambere rirambye? Iterambere rirambye burya rishingira uruhare rw'umuturage. Iyo umuturage yagize uruhare muri iryo terambere mu gikorwa icyo ari cyo cyose, nibwo iryo terambere riramba, kuko umuturage aryibonamo akabicunga, ya miyoborere ikagenda neza, ariko n'amahoro arambye tukayageraho. We know the history we lived in, we know now where we are. So basing on the environment we are living in, every Rwandan should be a peaceful person, should be someone who fight for peace. So our environment, I can say it really supports people who fight for peace, not people who can really bring those acts of violence in Rwanda. Iyo ntambwe igihugu giteye yatumye imiryango itandukanye igenda izana umuganda mu kubaka amahoro arambye, hakabwa ibinyujije muri gahunda zifasha umunyarwanda kwigobotora imirongo imuziritse, cyane cyane ifitanye isano n'ubuzima bwe bwo mu mutwe, ngo abone ahangane n'izindi ngorane ariko afite impagarike. Buri wese mu buryo bwe afite uko ahura n'abantu, afite n'ukuntu agerageza kuvuguta umuti ujyanye n'ibyo bikomere, akawuvuguta mu buryo bwe. Ese agenza ati, ese aravuga ati ibikomere biri ku mutima kandi birababaje kandi biri kure, ntawuri buhagere, reka dukoreshe ijambo cyangwa se la parole cyangwa speech cyangwa expression. Ese iryo jambo turikoresha dute? Ese tugengwa na yahe
ma principe zigengwa nizihe nzira iryo jambo turikoresha dute ese tubigenza gute ku buryo tubyifatamo dute ku buryo niba dukoresheje jambo twibuka ko ijambo rikiza ariko ryanishe kugira ngo bishoboke cyangwa kugira ngo binakorwe neza nuko abantu babanza kujya muri context bakagerageza kumva ku kibazo giteye binteye kwibaza ngo mbese u Rwanda rw'iki gihe post genocide ni Rwanda rumeze ruti mbese umuryango nyarwanda wacu ni uwuhe genocide yadusigiye chaos umuntu yago umuryango warasenyutse ku buryo umuntu atanabona uruvugiro nubwo hari abagishegeshwe n'ibikomere bimara igihe hari benshi bazanzamutse biviramo igihugu muri rusange kugarura agatege Never Again Rwanda yasanze hari byinshi iki gihugu cyakwigisha amahanga maze ibinyuza muri gahunda yise Peace Building Institute aha ni hamwe mu burubyiruko ruva imihanda yose y'isi rumenyera intambwe u Rwanda ruteye ingorane rwahanganye nazo ndetse n'uko rwazikemuye The will of the Rwandan people is very strong and that it can sometimes it kind of takes you aback how much progress has happened here and what that progress actually means and it really made me evaluate a lot of things about myself about my understanding of things like forgiveness, things like reconciliation, just trying to really understand what those two things mean. Muri ibi bintu urabizi by'umwe n'ubwiyunge biragoye kuvuga ngo this is my achievement. Ushobora gukora ibintu nka Never Again bikunganirwa n'ibyo komisiyo yakoze bikunganirwa n'ibyo YRD n'abandi ku buryo kugira ngo uvuge ngo iyi ni achievement yanjye ubwanjye Hano ubwo daherona nabizi ko mu bintu byo kubaka amahoro nta muntu umwe mushaka kubigeraho wenyine. La cohabitation et le pacifique au niveau des politiciens s'agissent de tuambie. Mais nous, en tant que société, nous devons voir est-ce que nous avons cette confiance. Ce que je pense, la confiance mutuelle, njo mina ona ya lazima yenye tunaweza tafutisha ke cohabitation juu baisha tu explique tunaona kama cohabitation inaweza kuwa kama hakuna confiance lakini sie tutafute cohabitation yenye iko naendana na confiance ukwizerana ukwiyunga byose biganisha ku mahoro nyayo bikomeje kuba intego ya benshi bafite u Rwanda ku mutima cyangwa bo rutuyemo ubufatanye bwabo kungurana inama kwabo bagana mu cyerekezo kimwe nibyo biduha icyizere ko ayo mahoro azasagamba maze uru Rwanda rugakunda rukaburwa amata n'ubuki koko